Nitwa Uwambaje Francoise. Nagize ikibazo muri ibi byabaye mu gitero cyabereye muri Nyungwe. Umugabo wanjye yari mu rugendo, yari rwiyemezamirimo, hanyuma ari mu nzira aza, ageze mu ishyamba rya Nyungwe, mu modoka yarimo baramurasa. Bigeze saa saba z'ijoro, niho ku bitaro bya CHUB, numvise umuntu ampamagara, arambwira ati se ni wowe Uwambaje Francoise? Ndamubwira nti yego. Ati umugabo wawe Habyarimana Dominico, ubu nitwe tumwakiriye, yagize impanuka muri cya gitero cyabereye muri Nyungwe bamurashe. Twari abantu bari gutera imbere ariko tukiri bato mu rugo. Urumva ni ibintu bigoye kwakira ko usigaye wenyine. Nararindiriyeho gake buracya, hanyuma njya kureba ku baturanyi mbabwira ikibazo cyabaye. Umwe muri bari ufite imodoka iradufasha, byari ibintu bigoye kugira ngo ugaruke ugere ku bitaro kuko bakimpamagara. Uwampamagaye yarambwiye ngo ararembye cyane kandi atubwiye ngo akeneye ko umugeraho. Nakoze ibishoboka, guca muri Nyungwe ntibyakundaga, byasabye kuzunguruka umuntu akagara aciye Karongi ukagaruka i Huye, hanyuma nza kugera ku bitaro CHUB nahageze mu masaha 8. Mpageze abahageze mbere nahamagaye abavandimwe bari Kigali, bahise bambwira ati byarangije. Ahageze bamwakira, bambwiraga ko bamurashe isasu ryo mu mpyiko rihinguka inyuma, irindi barirasa mu mwijima aribwo bagiraga ngo bamukore operasiyo barikuremo ahitava mu mwuka. Hari nk'aho aho navuze ko yari rwiyemezamirimo yajyanaga ibikoresho nk'inkwi mu bigo by'amashuri, akazitwara ibigo by'amashuri akabihereza inkwi. Harimo ibibazo byagiye biba nko kutishyurwa amafaranga yasigaye yakabaye afasha umuryango. Harimo nk'ikigo cyari Groupe Scolaire Saint Peter Karangiro, yari yarahatwaye inkwi z'ibihumbi 898. Baranaduterere serivisi kuko bendaga kumwishyura. Ariko kuva icyo gihe njyayo nagiyeyo igihe cy'imyaka ibiri kirashira, bambwira turabizi tuzabikora, turabizi tuzabikora. Kugeza uyu munsi nta kintu ndabona. Ntabwo rero byoroshye, tugenda tubona imbogamizi nyinshi, usigaye wenyine kandi wumvaga hari uwagufashaga, biba bigoye. Kundishyi rero nari nasabye, njye narebaga uburyo bwo kwinjiza, mvuga nti imodoka zakoraga mu buryo yaba yakoze amasoko tukinjiza muri ubu buryo, imibereho ikaboneka bitewe n'iterambere tugenda kugeraho. Uyu munsi ntabwo bigikora nk'uko byakoraga, kuko aho umuntu yari ari nk'umuntu ikivi umuntu yatangiye atari cyo nawe wari usanzwe uriho, kugikora biragoye. Aho yari agejeje kuko atari byo byanjye, kubizamura ngo mbikomeze kuri nivo yari ariho byarangoye. Ariko gusubira inyuma mu mibereho y'urugo birangora. Rero kurera umuntu ari wenyine nizo mbogamizi nagiye ngira kugeza uyu munsi. Ikibazo gihari ni ukumenya ngo bari baguhenda iki, zingana iki ku cyumvaterizo? Miliyoni 10. Wiki? Miliyoni 10. Wowe wumvaga bagombye kuguha zingahe kubera iki? Wowe wumvaga bagombye kuguha zingahe kubera iki? Nicyo gisobanuro dukeneye. Nari nasabye miliyoni 100 kubera ko nari nashingiye kuvuga ni uburyo yinjizaga ni uburyo yakoreraga urugo, hakagira ikizamuka njye mvuga nti wenda mu kurera abana njyenyine kuko bingoye hari aho zanjyana, nibura se nkaba nabasha kugira nanjye ikintu nakora nzihereyeho. Amazina ni Turangira Ababyeyi Desire, kabone njye umushoferi ari utwaye. Wowe kugira mikoro kugira ngo abantu bashobore kukumva. Amazina ni Turangira Ababyeyi Desire, kabone njye umushoferi ari utwaye Alpha Express. Ubwo nahagurukaga i Kamembe nerekeza i Kigali, nari mpagurutse isaha ya saa kumi. Aribwo nageraga muri Nyungwe saa kumi n'imwe na mirongo ine.
nibwo nahageraga ndi imodoka ya kabiri hasanga Omega yajyaga icyangugu yatangiye gushya ku muhanda hari harimo bariyeri igiti bari batambitsemo ko nabaguyeho mbatunguye kuri mu makorosa ari n'ishyamba umwe muri bo mu basohoraga abantu muri ya modoka Omega yashyaga abaravuze ngo n'uwo mushoferi nimumuzana ko nabonaga ko imodoka yatangiye gushya kandi nkaba mbona abasirikare atari abacu barimo bakubitwa banarasa aribwo nafataga umwanzuro wo kuvuga ati batwice banyice ngenda muri make kuko nta muntu nagishije inama ako kanya aribwo nasimbukaga cya giti bashyize mu muhanda ya modoka nkirengaho gake modoka yanjye yatangiye kuraswa ariko nkaraswa n'abasirikare ntareho ko bari bahagaze bariba mu muhanda nyine bacunze ko nta yindi modoka yaturuka epfo cyangwa yaturuka haruguru modoka yanjye barayirasa bayirasa amapine ngerageza kugenda ngendera ku majanti aribwo nageraga mu ikorosi ya modoka ubwo haruguru nayiciyeho ubwo nageraga mu ikorosi uwari uri mu ikorosi sinzi ikiyatemu niba ari ikompura modoka ihita irenga umuhanda urumva nakoze na gisida kompure yiteruye irenze umuhanda modoka yanjye igwa mu biti nkimara kubona ko iguye mu biti ariko ubwo nari narashwe njye ntazwi ko narashwe mu kirenge mpitamvamo mena paraburize abari barimo b'abasore nkimara kumena paraburize aho naciye nabo niho baciye barankurikira ariko nabo bari babarashe uburyo harimo umwe harimo uwitwa Bwimba warashwe ngira ngo mukire mu kibero n'akandi kana bita Gashumba ariko twagerageje kujyana twinjirana ishyamba turagenda tukagenda bamata ariko se ko abasirikare baguhagaritse ntuhagarare bigenze gute nkabwira ati abasirikare se bari gutwika imodoka nshya urabona abasirikare ari abacu tabona abacengese turagenda tugeze ahantu umva barimo baragenda bambaza ibintu byinshi Bwimba kuko we byageze hagati ntiyabasha kugenda mbabwira ati mwihangane njyewe ko muri kugenda musakuza kuko murabona ko baturashe baza kutwumva bakanadukurikira wenda banadushakisha aribwo nagendaga kuri side y'umuhanda nk'umuntu wari usanzwe unyura muri rya shyamba nsa nk'uwegera ahitwa mu Wasenkoko ahantu haba abapolisi ariko nza kugeraho kubera nari narashwe kubera no kugenda hahora njya hafi n'umuhanda maze kujya hafi n'umuhanda aribwo abasirikare bacu bazaga mu muhanda ndebye mpengeje mbona n'ingabo z'u Rwanda aribwo nahitaga njya mu muhanda barambaza uri muntu ki ndababwira ati ni shoferi wa Rufa batwikiye hano haruguru icyo gihe ntabwo nabashaga no kugenda nahise mpagarara ku muhanda umusirikare wari urimo ubakuriye arambwira ati hoje tugende tujye kureba aho hantu bibereye ndababwira ati nkurikije ibyo mbonye hano haruguru ntabwo nshaka ko munsubizayo barambwira ati humura turi ingabo z'u Rwanda tuje kubatabara ndatese ko ntabasha kugenda bafata abasirikare babiri njyamo hagati bafata ku ntugu baranzamura dusubirayo aribwo banyicaje ahantu bakaba bati hamagara abagenzi babwire ko mwabonye ubutabazi kuri kumwe n'ingabo z'u Rwanda ari uri umushoferi wari ubatwaye ariko ubwo ngubwo nari narashwe ntabasha guhagarara nari narashwe mu bworo bw'ikirenge nino no ku murundi ndabahamagara bamwe nkajya mpamagara abo nari ntwara babo ati ninge shoferi ari ubatwaye ati rwose nanjye nagarutse hano twabonye ubutabazi ingabo z'u Rwanda zaje bamwe babasha kuza abo ba Bwimba Viana ariko Bwimba Viana we akaba yarageze aho narindi atakibasha kuvuga kuko amaraso yasaga nk'ayamushizemo sinzi umuntu wari wamuhambiriye hano ku kibero ubwo tubona ubufasha batujyana ku Kigeme tugeze ku Kigeme bukeye aribwo baduhaga transferi tukajya i Butare ikibazo gihari ni ukuvuga ngo mbere baguhaye
hari amafaranga wagenewe mu rukiko rukuru kubera ibyo byakubayeho ubinenga iki nyakubahwa perezida w'urukiko bangeneye miliyoni ebyiri n'igice ariko njye nkurikije ububabare nahagiriye no kuba ntagikora kubera ibyo bintu kuko ntago nkibasha gutwara imodoka ko ntago nava ngo ngere cyangwa ngo ngaruke I Kigali ntibyashoboka kandi mbere najyaga mbikora ubwo nshingiye ku bw'ububabare nahagiriye nta muganga yemeje yuko ubwo bumuga ngomba kubana nabwo kuko nyifite hano mu bworo bw'ikirenge yambwiye ko batabaga ukireka bikoze byivumbagatanye bikoze nka sireku wenda sinzi bikakagaruka nk'inyuma nibwo babona kukabaga dogiteri niko yambwiye ubwo nkaba naratse ari amafaranga nshingiye ku bw'ububabare nahagiriye ku bw'uko ntanagikora